Izo ni amata meza y'inyambo. Ngaho zekera ndore nyirinyambo, zana amata meza y'inyambo. Ndaguha amata nyirinyambo, zana amata meza y'inyambo. Ninturire y'abakuru nyirinyambo, zana amata meza y'inyambo. Yeah. Icyampinga cyameni icyama inyumba cyanyungura ingenderega noneho icyama bihogo nakunguragaje. Ndori iratambuka n'ibikange yananiziranwa no kunanirwa. Ndori igira imirami iye, dore igira imirami irambagira irambura ingingo ari nako ivuza urwuri. Mikurikurirana inyuma ya runihi ya rushinga bigwi. Nawe mubyeyi ukura ku nzira uramera umwana ihundu, nanjye iwawe ejo nzamuha umuhondo. Dore bibaga na rusengo zirerera naho y'amashasha rumana wangiriwe. Bataramye beza dutaramanye, tubarusha kubavugira inka zanyu amazina, mukaturusha kwima amashyi. Murakagira Imana. Yeah. Kana karagiye rusengo na rusino urambwirira kana ngarukiye n'akandi nkuriki. Tingwino twigendagendere twigera aho abakobwa bakubita impuzu ba nyina bagakinga akabero. Uzasanga mutima ukeye ashima Imana ibihogo bishotse amagana. Icyo tubwiriza iwanyu nawe wamutahira we. Zirimo inka ya data jye itabangira amakuza, zirimo igitare gitaramana n'umutware ku mutwe. Ndayikunda cyane incyamihiga inka ya data, bayambitse ibitabo bayihaye n'imitamirizo ngikunda itahe yaka neza ku masonga. Iyo akabona ishema maze ihindura amabendera y'Ababirigi isumwa ku ruyenzi inyarubuga zirimo inka ya nkoronko yakomye inkoro hasi ijuru ryabyaye imihindagara. Zirimo n'intuke iracurwa n'ingore ikuzuzwa n'inyundo mwangwi. Zirimo intwari itsinda abanzi n'abanyazi nisimburwa n'ibigwari ibigondo zirahinduye. Zirimo inka y'umurari y'umurambi muremure udatunze yayibonye arataka aratangara ngo abonye ishyaka. Ayo muhire yamusubije ati si ishyaka ahubwo ni rumara gishyika rwaye mwumve rwa mwaga wa ndirima. Bayishyize mu rugamba rw'abanyamiheto yarika batanu bayishyiramo rw'amacumi icira he iyo akitatire gitengura nzira nzira cyabugere bwa sira. Mwumve rwa mwaga wa ndirima yewe iza data ni rusumba nkuko yewe mu nka za data yewe nkunda amagaju mu mfizi nkunda rusengo nawe mu bakobwa beza nkunda Sara wengeye inka mu zindi mu muha amashyi ni munda kwibyiza nyaguheka ye. Ongera uvuge numve kana kamamire ahubwo rero nama jye sinkwaka ndakwakiri sinkuyobya ahubwo ndakuyoba uramenye inyana rero ahubwo nanjye ndamenya za nyina ye. Ndayicukije barayihamagara ikitabana ingoga inzira. Yego. Amahoro abimuhana buganda bayihongera amariza ni inkindi y'ikirenga ntirama mu bigega kigera ingezi inyurwa n'abimuriri rudahazi ku kiraro ni inkuru ni inkuramurayi n'izinyerera mu cyamo n'izikiho n'imeze neza bayirokerwa ababyeyi biramereza umuhondo weza ku manywa y'inkungu intwari zigiye ahagaragara rwanyamugema mwarumva Imana y'inkingamubiri yanze kuzirema nijoro itinya ko zasa n'ibihunyiri zanamiza ku manywa y'ihangu nanjye zigezemo sinayigerageza no mu mpeta z'umurambi n'izindi nyambo nagiye mbona nanjye bijya. Rwema rwo mu makombe n'urwiririza rw'ikirenga rwema rukora imirimo inyuranye zingangare izira kuba ingumba ntirwundagurira imigiro haremba nuko umuzinga. Bamukomera amashyi n'impundu kwibyiza nyaguheka. Nawe uciye agahigo babyeyi beza. Uyu akaba murumuna we w'umugeni avuze izo mwabakosheje ngwino nshuti nyakugira Imana nshutsa ku mubyeyi. Bumvishe mvuga amazina yazo bakeka ko ndi imwe muri zo, ariko nanjye ndi umugabo ngira icyivugo kwa data reka nishongore. Kagira Imana. Ndi uw'impundu zitikanga, ndi uw'ababyeyi bashima, ndi impinga itikanga impuruzo ntabadashima ko ntari ikigwari bigwi impakura bigabana amashyo ndi rusezero mahina ndi ngombwa mu bacu dusarikanye mbanza kumwesa nakuye wese. Ndi imboga imbuga ngari barandira ibinyayigera kure mu kirere niho nariko icyogero urugereza nawe utanze kizira kunarangurana kumugenda narwindagano nazenze. Rudasumbwa isangano baranza abanzi bandatse ubutwara batazi bakankonera ko ntari ikigwari ndobwo navukiye hagati mu mata nk'amavuta. Bataramye beza dutaramanye amashyi yanyu ntagahura n'andi murakagira Imana. Data kandi databuja, nizerwa iyo mbabonye, dore ko ziba izawe mu rwuri zikaba izanjye mu Rwanda. Nyemerero nyakire inkuru y'inka zawe, dore ko ikoze mu bwatsi bw'umushishiro butuma zishisha zose. Urakagira Imana dawe, banza unkorere ku nkuru nyihera umugisha. Urakagira Imana data, murakagira ibyo mutanga n'ibyo musigaza. Urakoze, urakagira Imana data. Data akumaye ndabona ntakarenza ku bashumba b'imigirigiri bari hariya, ariko ubwo ndi ku meza yawe ntaka ndakihawe wampaye karibu. Urakagira Imana. Urakoze mushumba mwiza, uragabanyemo igitaramo gacutse. Uriya mugeni ni inyange, ni ikibungenge, arakwiriye, yakoze kuza. Ndayicukije rubanguza mwayi inkuba zanika imirambi ikaba imirindi y'inziza rwa mbunga ruhorana inshoza mihigo ikomeje umwaka. Ahubwo rero bahamagara inka ya rusamaza ruti rwicana inkubita inkuba zanika imirambi ikaba imirindi y'inziza rwa mbunga ruhorana inshoza mihigo. Iyo ni rutaberwa imihigo, intwari ziheta imine rwa mbunga n'imbugu zera mu rwambara. Imana yaziremye inkuru nziza, maze ubwo imanzi ziyikwira ku mubiri, izigwa mu zongera z'ubutaka, izo ngabo zayiremyeho umugambi, ikamenya umugambi wo gutaba. Iza data ni inyange zanogeye amaso, ni inyambura rukaribagira, ni ingeri zidaturwa n'ingabo mbi, ni imbonera rutebezambuga, ni isati inyoshereza burya zakundiwe n'ikiya zigahora zizihiwe n'ikiza, zikazibukira ikimena cy'abazo, zikarangwaho kibera inka, zikabamo Imana yaremye. Za data zaramye zitegeka ibihe, zuhiye iminyina n'imirindi, zuhiye impeta z'imurami, zuhiye rwogera ingabo, zuhiye rusagaramagoma, zuhiye impeta z'imurami, zuhiye bakayihamagara rwese ku manywa y'inkunga, intwari ziciye agaragwanya mu cyaro muzima zavuga imanzi z'imihigo. Na muri zo niya rwabunga na sebukaho n'ubwombi bwo munsi zibana ruzimaza amakuru na ruziburira mu ndaza, n'isati itarindwa bihogo, n'inkuba inyura ku baganga huze, n'ibikorere by'amakombe. Imana yanze kuzirema nijoro, itinya ko zasa n'ibihungi, izanamiza ku manywa y'ihame. Nutse mu meta y'imurani inganzira zibura n'iz'inyambo nagiye mbona nagira insakira bigeni isuzugura amashashi y'ingwe n'inyamusozi banyuza ku higa ya Mukarage na Serumuraze. Iza data nibabaza abahiza. Murakoze cyane mugeni cyuri inganje murera kuri iyi nkoni n'isubirire mu rwuri akirimo y'inkaza ntabwo mwigisha uko yikoresha babyara muza kubajyana. Urakoze, Imana iguhe umugisha. Si bavuze ngo birivangira mu nda, babari baze kudutwaza, babari beza baza aho biherereye, bamwe batwara bakomeza batware n'ibi ngibi. Mubyeyi mwiza, ndaje n'urw'igikundiro rwa se na nyina, ndaje nduwo nguwo nkorera kuri iyi nkoni. Byara amashyi, ugabana inganje, ugira Imana, ibyo utanga n'ibyo usigaza ntibikabure ku meza. Nkorera ku ruhango uruha umugisha, mperuka kurukoramo mbatizwa. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha, baguhetera ikiganza uzigushima. Maze rero munyemerere muri iki gitaramo nyeze wa mwana uvuga umuvugo tera agatambwe usumbisha akambere. Amazina y'inka agendana n'ibisingizo, amazina y'inka agendana n'indirimbo. Mu gihe hari kuza nimunyemerere twiririmbire. Nimumureke agende rubanda rugira yabo we, nimumurebe aragiye, yewe n'inka zimujyanye rubanda rugira yabo we,